Ndabasuhuje mwe mwese mudukurikira ku murongo wa Professor Muhigi Entertainment. Aha turi mu karere ka Bugesera mu murenge wa Rweru ahitwa Batima. Iki ni ikibanza cyiza kinini kandi kikora ku muhanda. Iki kibanza gifite ubuso bungana metero kare 369. Igiciro ni miliyoni 2,600,000. Hanyuma giherereye mu karere ka Bugesera nk'uko nimaze kubivuga, umurenge ni Rweru, akagari Batima. Giherereye nyirizina ahegereye cyangwa se ku kagari cyangwa se ku biro by'akagari ka Kintambwe. Ni mu birometero 2 uvuye kuri gare ya Batima. Uvuye kuri gare ya Batima ibirometero 2 ubugeze kuri kino kibanza. Bibutse nanone ko zoning R1B Riro Residential Zone ni mu miturire cyane rwose birumvikana. Mbibutse nanone ko uvuye i Kigali ugera Batima uteze bisi cyangwa se kwasteri na amafaranga 1,800 ukaba ugeze kuri gare ya Batima. Hanyuma kilometero 2 kugira ngo ugere ku kibanza uturutse kuri gare ya Batima ugera kuri iki kibanza ni moto y'amafaranga 500 ukaba ugeze ku kibanza. Hanyuma abantu batahazi uturutse i Kigali ugera Batima urafata imodoka uvuye muri gare ya Nyanza ya Kicukiro ikakugeza ugera i Nyamata muri gare, ugakomeza ukagera ku isantere bitaramiro, ariho uhita ufata umuhanda ukugeza kuri gare ya Batima ukabugeze ku kibanza neza. Iki kibanza ni iki kiri ku muhanda ahantu hatuwe mu miturire, murahabona ko yari amazu. Ni ikibanza gishijije kimeze nk'ikibuga aho abana bakinira umupira, unako umuntu agiye kubaka atari ngombwa kwirirwa asiza kuko hashijije. Hariya iriya nyubako y'umubona hirya gatoya iriho ikigega cy'amazi, ni inyubako ibamo abamansera hafi y'ikigo cya Centre de Santé ya Batima, aho abantu baza kwivuriza hano muri kano kagari ka Kintambwe. Ikibanza rero ngiki kiri ahantu heza, amazi n'amashanyarazi birahari, kare bimwegurira ikibanza ku mafaranga makeya.